Maze rero ukamenya ko perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden yavuze yuko ngo bagomba gushyiraho ikiguzi cyangwa se igiciro ku Burusiya kubera ko Burusiya bumaze iminsi bubakora ikimeze nk'imitwe. Uburusiya bufata Abanyamerika bukabafatira mu Burusiya none bukabakoresha nka bargaining. Bavuga batoke uyu muntu wanyu turamufite byagenze gutya kugira ngo arekurwe mugomba kuduhaya. Umwe muri bo atanga ubamye avuga ko Ukraine yamwishiye ama rubles cyangwa se ama ruble y'Uburusiya 500 kugira ngo ajye mwakiriya gitero. Nye mu mboni zanjye nkasanga igihe Uburusiya bwaba bubonye ibimenyetso simusiga biri mibi bukanabipresenta cyangwa se bukabiyereka komunote mpuzamahanga kizaba ikibazo cya mbere gikomeye kuri Ukraine. Bimwe mu bihugu bifasha Ukraine muri intambara ni ibihugu bikoresha imbaraga zose zishoboka mu kurwanya icyo bita iterabwoba. Ibihe byiza nshuti mwese mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro binyuzwa kuri Nkuye mu Rugi Ive Official. Kanizere ko mumeze neza kandi muguye neza mu byo mwerekejeho umutima n'amaboko. Ndagarutse kugira ngo tuganire n'ikiganiro kitwerekeza mu ntambara y'Uburusiya na Ukraine. Ni ntambara ivugwamo amakuru menshi akomeye. Ni nacyo nje kubabwira. Hasohotse raporo y'ibanga ishobora kutaza kuryoha mu matwi ya Emmanuel Macron. Ni raporo yavuye mu Budage. Iyi raporo irerekana ko ibyiringiro bya France cyangwa se Ubufaransa n'undi wese wizera ko Uburusiya niba umurasa azatabarwa na NATO atari byo. Irimo n'amategeko. Icyo amategeko avuga ndetse n'icyo abantu bibesha cyangwa biringira kitari cyo. Kuri ubu bamwe mu bakuru b'ibihugu by'Uburayi baravuga ko intambara y'Uburayi itari kure yo kuba, na cyane ko isa nk'iyatangiye mu myaka ibiri ishyira itatu ishize ngo noneho ikaba igana ku gasongero. Umuriro ni mwinshi cyane muri Ukraine, ibikorwa biri kwangizwa ari byinshi. Ukraine yatangiye gusabirwa ko habaho ceasefire cyangwa se guhagarika imirwano kugira ngo habe ibiganiro. Mu gihe hari n'amakuru avuga ko Perezida Zelensky yatangiye kuva kuri zimwe mu cyo nakita preconditions yatangaga kugira ngo ibiganiro byemerwe. Nshuti bavandimwe, munyemerere mu ntiza amasegonda make kugira ngo nze turambure ikiganiro. Mbanze ntumikire umufatanyabikorwa. Ushobora kuba unkurikiye nonaha utekereza kuzubaka inzu uvuga uti ngomba kubaka nk'abandi, ariko ukaba uvuga uti biragoye, amafaranga ni menshi. Bigora kubera ko rimwe na rimwe ugiye kubakirwa n'abatari abanyamwuga bakubwira ibyo batazi, rimwe bagahanika ibiciro. Icya kabiri, hari igihe bigorana kuko udafite amakuru nabo yabaza ari abatayazi. Kubw'izo mpamvu rero hari kompanyi yitwa Gema Engineering Services Company Limited. Aba batanga serivisi zirimo gukora purazi inzu, kugushakira ibyangombwa byo kubaka, kubaka inzu z'ubwoko bwose, gutanga ubujyanama mu myubakire, gutanga ubujyanama mu kugura ibibanza. Ubwo nkakubwira yuko iyo umuntu mugiranye nabo amasezerano ko bazakubakira, bagushakira ibyangombwa kandi bakakugabanyiriza 50%. Ibyo bintu ntabwo ari byiza koko. Aba bantu bahamagara cyangwa bandikire kuri 0788 77 46 87. Ubundi ibintu byose bigende neza. Undi muntu nababwira cyangwa se ikindi kigo cyiza cyane nababwira by'umwihariko abakoresha computer ni SPTEC. Urashaka computer nshya, jya muri SPTEC. Urashaka computer yakoze, jya muri SPTEC. SPTEC iteganye neza na parking ya Beka mu mujyi. Iri ureba gutya parking ya Beka iri imbere yawe, SPTEC iri buryo bwayo, umanuka uyiteye umugongo, iri bumoso ni etage ya kabiri uhita ubona icyapa. Ariko ubwo bitanabaye ngombwa kujyayo, wabahamagara cyangwa ukabandikira kuri 0788 76 25 45. Ibintu bikagenda neza cyane.
Reka tujye mu kiganiro kandi ndabashimiye ko muntije ayo masegonda make. Reka mere kuri iyi raporo. Inteko ishinga amategeko y'Ubudage yahaye ikiraka itsinda ry'inzobere ngo zisesengure ingaruka za involvement cyangwa se kwivanga cyangwa kwinjira mu ntambara ya Ukraine. Ibyo bimaze kuba abamara bikoze raporo rero yasohotse mu buryo buri intention cyangwa se butagambiriwe. Raporo irerekana iki? Irerekana ko kujya gufasha ingabo za Ukraine mu ntambara bahanganyemo n'Uburusiya biri very and very risky. Birimo ibyago byinshi byo kugabwaho ibitero simusiga n'igihugu cy'Uburusiya kandi ntiyabeho ubutabazi. Ibyo bishingiye kuki? Izi nzobere zibukije abadepite bo mu Budage ko Article ya 51 ni imwe muri chapter zo muri Uroni ifitiye article yemerera igihugu icyo ari cyo cyose kuba cyatabara ikindi gihugu bafitanye umubano mwiza mu bihe by'amage by'umwihariko agasomborutso k'ikindi gihugu kitubashye ubusugire bw'icyo kindi. Ibyo bisa nk'uko isi yose isemura cyangwa se isobanura ikibazo cy'intambara n'amakimbirane yo muri Ukraine. Ariko iyi raporo ikibutsa ibivugwa muri article ya 5 ya Otani bishobora kuba byirengagizwa nabo mu bihugu byo muri Otani. Iyi article nta hantu na hamwe ivuga ko igihe urashweho n'igihugu kitari kinyamuryango cya Otani kikurasiye mu gihugu kitari kinyamuryango cya Otani utabarwa. Aho ngo nukuba gukifasha n'umusaraba wihekera. Iyo raporo n'ubundi isa nk'aho yagarukaga ku kijyanye no kuba Ubufaransa buvugwaho kohereza ingabo nyinshi cyane muri Ukraine, aho bwanakomeje gusunikira ibindi bihugu binyamuryango kuba byakora ibishoboka byose ngo Ukraine ihabwe umusada na Otani. Iyi raporo rero iributsa ko uwo musada ari ibyago ku bihugu bya Otani, ku Burusiya kubarasira muri Ukraine buzabarasa bwisanzuye nta kibazo, ndetse budatinya ko ibyo bihugu biza kurasa ku Burusiya. Ni ukuvuga ngo ikintu cyonyine kimwe gisigaye cyeretse kuba Otani yo yahitamo kwerura ko ishaka kurwana n'Uburusiya itabikoze ivuga ngo turanyura muri Ukraine, kuko ho izabiraswa idasubiza. Nicyo nk'iyo raporo isa nk'iyerekana. Ibyo rero bakabibona nk'ikintu gikwiriye kwitonderwa. Ni intambara ya Ukraine, ubu ni ibihugu biri gukora calculations bigasanga ni uguhomba, bigasanga biratamo ayabyo, nyamara atazagaruka. Ubwo ku rundi ruhande nkikubwira ibyo byo muri Ukraine, ukamenya ko urwego rw'ubutasi bw'imbere mu Burusiya rwamaze kutanga ibimenyetso simusiga by'uko Ukraine ariyo yishyuye abagabye ibitero byo mu Burusiya. Ukraine igice kimwe yakishyuye ikoresheje ifaranga ryo kuri internet rizwi nka cryptocurrency. Ibyo rero bakavuga ko babibonye, ndetse banabonye ubutumwa voice note cyangwa se bw'amajwi bwagiye bwohererezwa abagabiye ibi bitero ku Burusiya. Ubwo butumwa bwoherejwe hakoreshejwe ikoranabuhanga cyangwa se urubuga nkoranyambaga rwa Telegram. Bamwe mu batawe muri yombi n'u Burusiya barimo babandi bane ba mbere, babiri ba nyuma na ba babiri b'Abarusiya bari kuzira ko bagurishije imodoka abagabye ibi bitero. Umwe muri bo atanga ubuhamya avuga ko Ukraine yamwishyuye amarubles cyangwa se amaruble y'Uburusiya 500 kugira ngo ajye mwakiriya gitero. Nge mu mboni zanjye nkasanga igihe Uburusiya bwaba
bubonye ibimenyetso simusiga biri mibi bukanabipresenta cyangwa se bukabiyereka komunote mpuzamahanga kizaba ikibazo cya mbere gikomeye kuri Ukraine. Bimwe mu bihugu bifasha Ukraine muri intambara ni bihugu bikoresha imbaraga zose zishoboka mu kurwanya icyo bita iterabwoba. Mwarabibonye muri bya bitero bya 9/11 kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri 2001, uburyo ibihugu byose byahagurukiye rimwe ngo birarwanya igitero cy'iterabwoba, birarwanya Osama bin Laden na Al-Qaeda n'abandi bari babafashije kugeza kukushyira imbaraga hamwe mu ntambara yo muri Afghanistan. Nuko uwo mutima cyangwa se iyo spirit yo kuvuga ngo no kurwanya ibitero by'iterabwoba bashyize hamwe bayisanganywe mu buryo navuga yuko busa. Icyo cyo niko kimeze. Ibyo rero bishobora kuzatuma Ukraine hari ibihugu bibona ishingiro ryo kutayifasha. Ni mu gihe Uburusiya bwabibonera ibimenyetso. Ariko mu gihe tuvuga ibyo, Uburusiya mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu tariki 30 z'ukwezi kwa gatatu 2024, urwego rw'ubutasi bw'imbere mu Burusiya FSB rwatangaje ko rwaburijemo ibindi bitero by'iterabwoba. Ibyo bitero FSB yigamba kuburizamo ni ibitero bya kabiri nyuma ya bimwe byagabwe kuri ka kabyiniro cyangwa se yanziberamo ibitaramo yitwa Crocus iri Moscow kuwa gatanu wabanjirije iki cyumweru turi gusoza. Ibyo ubwabyo bikaba ikindi kintu birimo iki twabonye ejo bundi Uburusiya buvuga ko ibi bitero byateguwe in coordination ya Ukraine, Ubwongereza na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubwongereza, Ukraine na Leta Zunze Ubumwe za Amerika babaye aribo bateguye ibi bitero byagabwe ku gihugu cy'u Burusiya. Cyaba ari ikintu gikomeye cyane mw'abantu mwe. Cyaba ari ikintu kivuga ngo nyuma ya bya bitero hateguwe byinshi, kuko nyuma yaho Abarusiya bigamba ko bamaze kuburizamo bibiri, haba hari ibitero byinshi byateguwe kandi byaba bigiye guteza akavuyo n'akajagari mu Burusiya. Ibyago bikaba ku Burusiya na Ukraine. Ko njye ntabwo mbona ibyago bijya hamwe gusa. Ibi bitero bitarateguwe n'ibyo bihugu bitatu tuvuga, bikaba byarateguwe na Islamic State iherutse kubyigamba. Nabyo byaba bivuze ikindi kintu. Ndetse icyo ndakivuga kingiye kuri ibi ngibi bari kuvuga byaburiyemo, byaburijwemo kurenza icyaciyemo cyangwa se icyatanze umusaruro wavuzwe. Bibaye byaragabwe na Islamic State, Uburusiya byashoboka cyane ko bwaba bwarahugiye ku ntambara yo muri Ukraine cyangwa se yo muri Ukraine, bukibagirwa ko bugugarijwe, bukibagirwa ko bufite abanzi bashobora no guca ahandi, bukibagirwa ibintu byinshi by'ingenzi nyamara bwakabaye bwitwararika cyangwa se bukitaho muri iyi ntambara ku rwego imbere yaho cyangwa se mu bihe biri imbere bwazahura n'ibitero byinshi bindi. Tuvuye kuri ibyo bitero rero, Minisitiri w'intebe wa Pologne bamwita Donald Tusk yavuze ngo ibihugu by'i Burayi byegereje intambara kurenza ikindi gihe, ariko ikibabaje birasa nkaho bititeguye. Yabivuze nyuma y'ibitero bikomeye cyane by'Uburusiya kuri Ukraine, ndetse n'uburyo ngo mu nama zitandukanye bagiye bakora nk'abanyaburayi hari ibihugu byumvikanaga bibuza abayobozi gukoresha ijambo intambara, by'umwihariko mu biza gusohoka ku mashusho. Bavuga ati bamwe mu bakiri bato muri ibi bihugu byacu ikintu cyitwa intambara rwose ntabwo ari ikintu bamenyereye. Bamwe mu bakiri bato muri ibi bihugu byacu ikintu cyitwa intambara rwose ntabwo ari ikintu bakozwa. None mwebwe
muri gukoresha ijambo intambara muri guhamura abantu mubireke yababwiye ati mureke kubeshya abaturage banyu nimo babwiza ukuri ko uburayi buri mu bihe by'intambara nicyo yise pre-war period ubwo kandi akaba baye umuyobozi wo ku rwego rwo hejuru mu bihugu byaha wongeye kwerekana ko bashatse bakitegura intambara mwarabibonye ubushize ministeri y'ingabo muri Suède mwarabibonye mu minsi yashize mu Bwongereza mwarabibonye jeundi president w'u Faransa Emmanuel Macron ababwira ati nyamara intambara iri muri kilometero nke ukurikije ari kubera muri Ukraine kuva ugera muri Strasbourg mu Faransa ni hafi cyane ati rero mukora ibishoboka byose murebe uburyo Burusiya gutsindwa intambara ireke kujya kuri uyu mugabo nawe igihugu cye kiri mu bihugu bushize byari bishyigikiye u Bufaransa bavuga bati rwose izi ntwaro mugire gutya muzizane tunazane ngaba ariko nyuma itabivamo itabivamo rwose ubwo hagati ariko mbabwiye icyo kintu nibuka ikintu ntababwiye ndi kubabwira ibi ngibi byaye mategeko n'iyi leak yo mu Budage yuko ingabo zishobora hariya kuza rwose zikaraswa utani ntinatabare yahuriranye nuko Putine yahise yongera kwibutsa arababwira ati mbabwiza ukuri mwabagabo mwe ni muzizane tuzirase tuzazirasa mubaya sana kandi ubwo Putine akasohora icyo gikangisho cyangwa se iyo iritimatumu nyuma yuko mu minsi yashize yatangaje ko nta gahunda yo kurwana na OTAN ati aha twe turayitinya byumwe ariko nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikoresha 40% by'ingengo y'imari y'igisirikare cyose mu isi twe dukoresha gatatu ati abantu ntabwo dushaka kujya mu mitsi nabo ariko ashyiraho akantu ati hari indege za F-16 twababujije guhereza Ukraine muzaziza nariya tuzazirasa ndetse tuzanazirasira ahandi hose zaba ziri icyo kintu nacyo kigasobanura ibintu byinshi byerekana ko ibivugwa dukwiriye gutangira bimwe na bimwe kukangwa nabyo ariko no kubyizera bikaba bike kuko aba bategetsi bari kugenda bacanga ikarita mu buryo rwose navuga ngo budasanzwe mu buryo bwihariye yego taski rero akabwira ati uburayi nibwitegure kuko intambara iri closer than ever izo misile mereyeho ubutumwa bw'uyu mugabo mbabwira nti hagabwe misile nyinshi kugeza no mu gitondo cy'uyu munsi ahatunganyirizwa ibikorwa by'amashanyarazi ngomero n'ibindi biravugwa yuko ari misile 99 zibasiye ibikorwa remezo gusa ubona ko ari wode ya Putine yo kwihorera nyuma y'uko Ukraine irashe mu Burusiya cyane ahakunda gutunganyirizwa ibikomoka kuri peteroli biboneka ko Putine yarakaye agatanga ode yo gusenya ibikorwa remezo byinshi muri Ukraine kugeza ejo hari hamaze kuraswa ibikorwa remezo bikomeye mu mijyi itandatu muri Ukraine ku rwego kugeza muri iki gitondo Ukraine ifite imijyi itatu iri mu kitwa blackout cyangwa se ahatabarizwa igifitanye isano n'amashanyarazi byose ku ngaruka z'ibitero bya Putin akaba ariho rero rimwe bamwe bibariza ku mitekerereze ya Zelensky n'abamugira inama urajya kurasa ahatunganyirizwa peteroli na gaze by'abandi wowe bakurasa ukarira yo kwarika nyamara uyu mugabo Zelensky wari kurenga akabwirisa ati nimba ntacyo mukoze nimba mutabujije Putin ibikorwa remezo byacu birashira we nta bikorwa remezo bya Putin uri kurasa nibyo ngibyo nicyo twavuga kuri iyo ntambara rero bakavuga ko ni ibitero birimo na drone nyinshi igikomeye rero muze kureba ari ibintu njye mbabwira abantu bamwe bakaca na inbox bamwe ariko duhering ibyo bintu wabivanye ntabwo nzajya nkomeza kuzitanga ko ngo nta urayenyaka ngo nyimwime ariko ntabwo nzabikomeza sometimes zimba nkeneye ku no kuba busy n'ibindi ariko ukuri guhari ngiye we I always make sure ko mbabwira amakuru yizewe ntabwo iyo nabitekereje mpita mvuga ni
ba Thomas abemera bigoranye ninyizana ntabazaniye source muramerera nabi muze kureba muri Reuters biro ntaramakuru byabongereza harimo inkuru ivuga ngo Zelensky says without US aid Ukraine forces will have to retreat. Zelensky aravuga ko hatabaye ubufasha bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ingabo za Ukraine zizisubirira inyuma ahubwo bibaje gushyiraho ngo will retreat and surrender. Ejo nawe mbabwira ibyuko Zelensky yihamagariye Mike Johnson Speaker wa Parliament y'Abanyamerika amubwira ati muntu w'Imana bagira bene wanyu musangiye kuba mu ishyaka rya Republike baca inkoni zamba mubabwire barekura amafaranga aho ibintu bigeze ikereni merewe nabi ikereni njya mbibabwira ikereni maze kugera igihe ishirirwa n'intwaro ibi bihugu biragenda bikayihereza intwaro zitari ku rwego rw'intwaro burushya bukoresha ibijyanye n'amafaranga bijyanye na ruswa nyinshi abanyayikreni barimo n'aba bajenerali nabo barayaturitsa bakiberaho neza cyane bakituriza rero bigatuma bagira shortage y'intwaro ibibazo bikagorana ubu rero bari gutabaza aba republike ngo badebroke amafaranga Zelensky utarumaze iminsi biriyongeye kwibutsa ko ubwirinzi bw'ikirere bahawe bwa Patriot butari gutanga umusaruro ko rero mukumva aho ibintu bigeze bakubwira bati ibintu byageze wa ndabaga umwana ari kurira nyina ntiyumve nibyo ngibyo baba kubwira ntabwo Zelensky ibiye bimeze neza cyane ku rugamba nyamara iyo support cyangwa se ubwo bufasha bwabo mu burengera zuba burushaho gutinda buri gutinda mu gihe Uburusiya bwo bugenda bwigarurira ibindi bice buri gutinda mu gihe Uburusiya bugenda bufata handi hano ibyo rero Zelensky bikamubana bibi n'ingabo ze zikavuga ziti rwose aho bigeze tugomba kuyamanika muri icyo kijyanye no kuyamanika ubu birasa nka Putin yabonye undi muvugizi hari umugabo witwa Viktor Orban uyu mugabo ayobora igihugu cya Hongiriya yakunze kwitambika ko Ukraine yinjira muri Union Européenne Ukraine na Suède yagiye yitambika ubufasha bwinshi bugenewe iki gihugu akavuga ko ubwo bufasha nta gisubizo cya gisirikare butanga ari ubufasha bwongerera ibyago Ukraine bityo agasanga ibyiza ari uko Ukraine bareka kuyifasha kuri inshuro rero ari gusaba ko habaho ceasefire cyangwa se guhagarika imirwano kandi uko guhagarika imirwano kukagirwamo uruhare n'igihugu cya Ukraine iyo ceasefire noneho ikajyana na buffer zone ahari ingabo z'Uburusiya muri Ukraine ntabwo ari ijambo riryoheye amatwi y'abakunda Zelensky ntabwo ari ijambo riryoheye amatwi y'abarwana ku ruhande rwabo mu burengerazuba bw'isi kuri extent umuntu wo mu bihugu birwanya Uburusiya ari uguti nyamara mushatse mwakumva ibi nyamara kandi Orban aravuga ibi mu gihe hamaze iminsi havugwa amakuru ko Zelensky yavuye kwizima wundi Zelensky we yavugaga ko ikintu cyafasha kugira ngo ino ntambara irangire kandi cyaba kiri mu nyungu rwose y'Uburusiya na Ukraine ari uko Uburusiya bwasubiza Ukraine ku mipaka bwari bufite yari ifite mu 1991 ibyo rero ntabwo Rusiya bwabikozwaga bivuga yuko Zelensky ibyo yamaze kuva kwizima ndetse ko baramutse banatuje bakamusubiza ibi bice bafashe muri no ntambara yo muri 2022 yakemera guheba Krimiya nabyo biracyari kure nuko ntabwo nasoza ikiganiro ntatangiye kureba mu butumwa bw'ababa batubajije nababwiye ko mfite imico myiza yo ku yansubiza bimwe mu bibazo muba mwatubajije hari abatubajije ati ese Uburusiya bwakuriyeho abanyafurika visa Uburusiya kuvanira abanyafurika visa nabyumvise bwa mbere muri 2023 bitangajwe
na minisitiri w'ububanyi n'amahanga Sergei Lavrov yavugaga ko rwose ibihugu bya Afrika bashaka kuba abapartenaire beza ba Afrika, bityo ko bashaka kuvaniraho ibihugu bya Afrika byose viza. Niyo urebye uburyo Uburusiya buri kupenetra muri Afrika, ubona ko ibyo byashoboka. Amajinga ya hari ibihugu bitandatu bya Afrika abantu bashobora kujya mu Burusiya nta viza basabye, ndetse muri rusange mu isi hari ibihugu 33 aho umuntu ufite diplomatic passport agomba kujya mu Burusiya nta viza asabye. Ni mu gihe ahubwo noneho hari n'ibindi bihugu bise unfriendly states. Kuva intambara ya Ukraine yatangira, bavuze ko nta muntu bivamo wemerewe kuhabwa viza ijya mu Burusiya. Ibyo ngibyo bigahinduka ikindi kintu. Ariko ukuri guhari iki kibazo wambajije mwene Imana, ntabwo iyo process iragerwaho yo kuvaniraho ibihugu bya Afrika viza. Gusa yaratangajwe umwaka ushize ko iyo gahunda ihari, ntabwo biragera ku musozo. Byaba birimo iyihe nyungu? Ni inyungu Abanyafurika n'Uburusiya bakeneye ku interactinga. Uburusiya buvugwa mu bitangazamakuru byo mu burengerazuba bw'isi butandukanye n'Uburusiya buhari. Ni igihugu giteye imbere, ni igihugu gifite abantu b'abasirimu, ni igihugu gifite umuco, gifite ibyo cyemera bitarimo mwanda nk'uwa bimwe mu bihugu byo mu burengerazuba bw'isi. Cya kabiri ni igihugu ushobora kuexploramo amahirwe atandukanye. Ni igihugu kidatuwe cyane bijyanye n'ubunini gifite n'umutungo kamere. Harimo ibihe byagwaho, harimo ibyago by'uko ibihugu bihanganye cyangwa se ibihugu bibanye nabi n'Uburusiya bishobora kuzajya bikoresha abo Banyafurika bafite viza yo kuba bajyayo bitabagoye, bakabikoresha mu gusabota igihugu cy'Uburusiya. Hacamo abimitwe y'iterabwoba, ibyihebe, hacamo n'abandi. Ibyo ngibyo biri mu byo ntekereza kuri icyo kibazo wambajije. Maze rero ukamenya ko perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden yavuze yuko ngo bagomba gushyiraho ikiguzi cyangwa se igiciro ku Burusiya, kubera ko Burusiya bumaze iminsi bubakora ikimeze nk'imitwe. Uburusiya bufata Abanyamerika bukabafatira mu Burusiya, noneho bukabakoresha nka bargaining. Bavuga batoke, uyu muntu wanyu turamufite byagenze gutya, kugira ngo arekurwe mugomba kuduhaya. Ibyo byatangajwe na Joe Biden ku isabukuru y'umunyamakuru wa Wall Street Journal Ivan Gershkovich. Uyu nguyu afungiye mu Burusiya, uyu nguyu rwose akaba ari umwe mu Banyamerika bagiye bafungwa kuva ino ntambara yatangira. Ku bijyanye n'icyo nababwiraga cy'uko Zelensky avuga ati ngewe intambara ngiye kuyivamo, Zelensky aravuga ko niba inteko ya Amerika itagize ikintu ikora, idafashe icyemezo gikomeye cyo kugira ngo ive mu mpaka ihereze Ukraine intwaro n'amafaranga barwanya Uburusiya, ingabo za Ukraine zizagenda ziva ku rugamba gake. Ni ijambo rivugwa na perezida w'igihugu kato yibazanga ariko ari kubatera impuhwe cyangwa ari kubabwira ati erega do you know guys, iyi ntambara ndi kurwana ni yanyu, nimwe mwakabaye mwirwana mwimvunisha, nimumfashe guhe ku musaraba. Ntabwo mwumva ko icyo ababwira gisa nk'icyo? Ibyo se nibiba kubona abarepublike bafite amahirwe yo kuba Donald Trump ashobora gutsinda amatora y'umukuru w'igihugu uyu mwaka. None nibaze Mike Johnson uyoboye inteko ishinga amategeko n'umurepublike udakozwe ibyo gukomeza gufasha Ukraine. Shebuja Donald Trump naramukaje ku butegetsi mu kwambira umwaka utana cyane ko amatora ari mu kwa 11, murumva bizagenda gute? Bizaba ari ibyago bikomeye cyane kuri Ukraine n'ubutegetsi bwa Volodymyr Zelensky, niko mbibona mu mboni zanjye. Ariko ubwo reka iby'igihe tubiharire ibihe bizaza. Ngire gutya mbashimire, mbasezera abo twabanye muri iki kiganiro. Nanashimira byimazeyo Paul wamfashije kuri technique. Nitwa Yves Nkuye mu Ruge. Ntimugire umujinya kandi ntimurakare.